Niyo mpamvu ubonye ndi kurira kuri kamera, kandi kuri njye ntabwo bisanzwe. Ntabwo bisanzwe. Ikindi cya kabiri, hari abantu njye bashobora kumfasha. Wabonye ko nta n'inkweto nambaye. Inkweto ntazo. Sinambaye ibirenge. Yego, n'inkweto ntazo. Ntazo. Kandi uri umusitari, ipantaro yaracitse, nabyo tubyongereho. Birebe. Eh. Singiyi. Ni iyi pantaro ufite yonyine? Iyi ngiyi yonyine, niyo yonyine. Ni iyi pantaro ugira yonyine? N'agapira konyine. Gutyo. N'agasengeri karimo n'akabogisa, nta bindi. Nta yindi myenda ugira? Nze ndakubeshyera iki? Naje n'amaguru, nambaye ibirenge, n'iyi pantaro imwe n'umupira umwe, aho ngize amahirwe mpura nawe, wowe kabyara we. Umfashe, ungeze ku bantu banyumva, nabo bamfashe. Abanyatelefone baguhamagaraho abantu? Ntayo mfite. Nta telefone Ese ufite? waba ufite telefone ukabura inkweto cyangwa ipantaro?